haje mu butinde ubutinde nabwo bwakerewe mu gutegura iyi nyigo hari hakeneye gukorana n'inzego zindi zitandukanye kugira ngo abone amakuru y'ibanze yo gufasha konsilita gukora iyi nyigo so harimo amakuru navuga data twari dukeneye zo muri Rwanda Mining Board zo muri Meteo Rwanda bafata amakuru yo kuyindagurika ry'ikirere n'izindi information zo muri Minema ko nayo dukorana nk'ishinzwe ibiza izo rero mu gukoordinatinga niho hagiye hava delay bituma hari raporo zimwe na zimwe zagiye zitinda ariko ubu ngubu icyo twabwira nuko konsilita muri raporo 10 zose agomba gutanga ubu ngubu yamaze kuzitanga zose raporo zirindwi zararangiye twamaze kuzumvikanaho asigaye raporo 3 arizo turi kuri viewinga hakaba hari igihe bisaba yuko ko dukorana na n'izindi institution tuba tugomba kuri viewingira hamwe kugira ngo tutagira inputs twibagirwa so ubu contract irangirana n'ukwezi kwa gatanu kandi turabona yuko bizabirangiye byose na provo zibonetse na bakishyurwa amafaranga ye asigaye murakoze ngira ngo turimo no gusoza ariko ndagira ndaho umwanya deje na chairperson na PS mpere kuri iki kintu cy'inyigo turimo tuvuga iyi ni inyigo mugaragaza ko ari ingenzi kandi natwe turabona ko ari ingenzi koko ariko kuba yatinda bigakomeza kugira ingaruka zishingiye ku kuba izi federal tumazeho umwanya tuvuga niba zidakozwe zibesingiye ku nyigo iri sustainable maintenance cost niho zizakomeza kwiyongera nagira ngo rwose nacyo mugishyire mu byihutirwa ariko nibibazo bindi byagiye bigaragara muri za federals hari zo twavuze hari zo tutavuze hari ibyo mwavuze mwakemuye nibitarakemuka tukifuza ko bikemuka hanyuma hari kijyanye no kurangiza imirimo ku gihe mu rwego kurinda za extra cost twabonye amafaranga supervision agenda yiyongera kubera ko imiterere y'amasezerano ya supervision yashingiye ku gihe nubwo ngo cyo gihe kirenze mugomba gukontractinga andi mafaranga ayo ni amafaranga batarateganyijwe mukwi rero kwirinda ko imirimo mwateganyije irangira nyuma y'igihe mwateganyije kugira ngo aya mafaranga abe yakoreshwa ibindi hari kiriya twahoze tuvuga cyo kwa updating land titles ibihumbi 11 bya land titles ni umubare munini cyane mubishyiremo imbaraga mubirangize ku buryo umuturage abafite koko ubutaka buhanye n'ubuso bwe niba ari ukubusorera busorera atyo niba ari ubundi buryo abubyaza umusaruro bimugirire inyungu kuko birashobora no kumutera ingaruka zo kuba atabona uburyo yakijyana muri banki ibyo nabyo rero bamukwiriye kubitekerezaho hanyuma ikintu cya supervising firms twakimaze umwanya murabibona imihanda twahoze tuvuga yaba iyi ya federals yaba iri ya maintenance mwakora maintenance muri za kaburimbo nende twabonye hari ikibazo kinini cya supervision mu gihe umwanya ku buryo quality ya advice babaha iba koko ihuye na cost yagiyeho ikindi ni ikijyanye no gukoresha za laboratoire zanyu mu kubaka imihanda izo mufite mwavuze ko murimo kongera abakozi na capacity nibyo mubongere ariko noneho munazikoresha ku buryo twizera ko imihanda yubakwa ku buryo bujyanye na standards zikenewe ndetse bitabaye na ngombwa ko mujya gukoresha izindi za costs zinyongera hanyuma no kwita ku bukomere bw'imihanda kugira ngo nyine cy'umuhanda wateganyirijwe kigerweho guhora dukora maintenance umunsi ku wundi hari maintenance za ngombwa zidashobora kwirindwa ariko none izo dushobora kwirinda ziturutse ku ireme ry'umuhanda tuzirinde hanyuma ubwo dukoresha nanone agaciro k'ifaranga ko tubona biri effective ubwo imwe byaramusamunirinze kubivuga ahubwo nda PS arivuze kubivuga ariko reka duhamwa iminota nk'ibiri buri muyobozi dusoza murakoze cyane banyakubaha abadepite kandi na auditor general nawe murakoze ku mwanya muduhaye kugira ngo guidance recommendations ziri clear
muri report ni mu biganiro twavuganye ubwo sinshaka gutinda mu magambo ngo nitwebwe tugomba kugenda tukicara tugakosora tugashiramo ingufu muri ibi bibazo byagaragaye tukareba uko tubinoza byose ubwo byarangira tukagira imihanda myiza mu gihugu murakoze cyane banyakubahwa abadepite Chairperson namwe banyakubahwa badepite ndagira mu mbashimire nanjye ntabwo natsinda mu magambo ndabashimira inama mwatugiriye mu izina rya board members ubundi na nabizeza ko ibibazo byose tuzabikurikirana harimo ibyo natwe tuba twabonye kubera ko tujya kuri site hari amaraporo dukora nuko wenda auditor bafite igihe gitoya nayo yayabona bimwe birimo natwe dufite twagiye tugira concern nko kuri biri ya DBM ntabwo ariko kubera ko hari pilot tugomba kwirangiza tukerekana umusaruro izatanga imikoreshereze ya laboratwari yacyo nk'uko mubivuze chairperson natwe twari twarayisuye tuzi ibyo ishobora gukora bidashoboye gukora barabitwijeje muri rusange nabizeza ko tuzabikurikirana kuri izi nama zose tuzazishyira mu bikorwa murakoze nyakubahwa perezida wa komisiyo nyakubahwa abadepite nyakubahwa mugenzuzi w'imari ya leta uhagarariye inzego zitandukanye ntabwo ndi busubire mu byagiye biganirwaho ariko hari icyagiye kinagaruka ngira ngo kubera ko turimo no gusoza urari urwego rwa nyuma rushamikiye kuri minisiteri y'ibikorwa remezo ikijyanye n'amasezerano usanga afite igiciro mbumbe kidafite kitagaragaza neza ibikigize ngira ngo cyagiye kigarukwaho ni ikibazo numva nka minisiteri tugiye kuganiraho tukareba uburyo twanoza amasezerano tugirana na ba rwiyemezamirimo ari muri ziya nzego zose twaganiriye WASAC, REG, Rwanda Housing, RMF, RTDA kugira ngo turaza kukinoza turebe ibyakorwa kugira ngo amafaranga ya leta akoreshwe neza by'umwihariko kugira ngo kuri RTDA ikibazo cy'ubuziranenge bw'imihanda inama mwatugiriye twazumvise turazishyira mu bikorwa tunazikurikirane ari nako dukomeza kunoza ikurikirana ry'ubuziranenge haba mu gihe umuhanda urimo kubakwa ndetse n'igihe tugiye kuwakira mu by'ukuri dukwiye gushyira ingufu no mu gihe umuhanda urimo kubakwa kuko mu gihe cyo kuwakira ngira ngo biba byatwaye umwanya hari ubwo no kuwusubiramo usanga bihenda ndetse bigatwara umwanya numva ahatwarushaho gushyiramo ingufu birakorwa ariko nk'uko byagaragaye twashyiramo ingufu kugira ngo turusheho kubikora neza ibiharimo no guha imbaraga rabu dukoresha n'abakozi babikora ku bijyanye no gusana imihanda ngira ngo twaganiriye binagaruka ku mikorere ya Rwanda Maintenance Fund Road Maintenance Fund aho imikorere nk'uko deja bisobanuye niko iteye Road Maintenance Fund ishaka amafaranga hanyuma ba rwiyemezamirimo bakora imirimo yo gusana imihanda bakagirana amasezerano na RTDA nk'uko twabiganiriyeho ejo turicara nka minisiteri n'izi nzego zombi dushaka uburyo bunoze bwo kubikora bw'uburyo byakorwa neza kugira ngo ari inshingano za RMF zikorwe kandi byubahirije amategeko ndetse na RTDA ishobore gukora inshingano zayo ibi ngira ngo birajyana n'uburyo bushya tumaze iminsi tuganiraho bwo gukora bwo gusana imihanda bajya kwa abadepite nk'uko mwabibonye n'amashusho twagiye tubona muri iyi raporo uko dutinda gukora gusana umuhanda niko bitujyana wenda mu ndimi z'ikinyarwanda kubitandukanya byagora ariko uko tutinda gukora maintenance niko bitujyana muri rehabilitation kandi rehabilitation ni ihenda kuruta maintenance ibyo rero tutanogeje neza ijyanye na maintenance nayo amafaranga twashyize mu muhanda mu by'ukuri abari buduhe cyagiye twavuga cy'imyaka 20 umuhanda umarangira nk'uko deje yabisobanuye usanga bitageze ya myaka itagezweho numva rero tukwiye kubishyiramo ingufu turimo turabinoza hari aho usanga kugira ngo banyakubahwa ba minisitiri batugira inama baduha n'umurongo uhari usanga hari akantu gato kagakozwe kagakorwa na rwiyemezamirimo wenda mutoya akaduca amafaranga makeya bidafashwe mu rwego rw'umuhanda munini ibyo turimo turabiganiraho na RTDA aho mwabonye nka gabions ahantu ho gusana nk'urukuta ruba rugiye kugwa mu muhanda kubera isuri
ushobora gushyiramo umuntu rwiyemezamirimo wubaka usanzwe gukora akazi ka masonori gasanzwe abana kasana kandi ntibituma umuhanda mu gihe kizaza uzangirika. Turimo turabinoza ku buryo tuzashyiramo na ba rwiyemezamirimo batoya bashobora gukora ziriya masonori works za drainages n'ibindi bidafashwe muri context yo gusana umuhanda wose. Ngira ngo ni inyandiko turimo kunoza tumaze igihe tuganiraho. Turi hafi kugeza ku musozo nayo ikazaganirwaho n'inzego zibishinzwe kugira ngo tunoze gahunda yo gusana imihanda yaba ndetse n'imihanda y'ibitaka ubwo bijyanye no kunoza inshingano za RIF. Ku kindi n'inyigo zijyanye na ibihe by'ibiza ibihe by'imvura byahindutse kugira ngo kera twajyaga tugira kwishimira kubona umuhanda usa n'umukara tugakora ibirometero 70 ariko ugasanga ntitwakoze drainage zijyana amazi hahandi agira hatazasenyera abaturage cyangwa se atazadutera isuri. Ngira ngo ibitekerezo twagize nuko aho kugira ngo tugire umuhanda ube muremure ariko utitaye kwihindagurika ry'ibihe ushobora no gukora ari ibitaka ariko uzamara iki. Ibyo bigasaba ko dushyiraho za drainage zikenewe zituma amazi amanuka akagera aho agomba kugera atangirije abaturage. Icyo ngira ngo nacyo ni ikintu twaganiriyeho na RTDA. Ndetse hari n'abaterankunga barimo kudufasha gukora climate resilient infrastructure designs zikorwa ku buryo igikorwa remezo cyubatswe kiba kitakwangizwa n'ibiza bworoshye. Ngira ngo nyakubahwa Perezida wa PAC yagarutse kuri ku kibazo cya land titles twaganiriye na RTDA ngira ngo approche bafashe turayishima gisaba nuko byihuta yo gushyira itsinda ryihariye ryo kurangiza ibibazo biri aho twagiye dutangaza expropriation ariko land titles nizikosorwa bari barakorana n'ikigo cy'ubutaka turimo turafatanya kugira ngo byihute nabyo bikosoke cyane ko wasangaga za one stop centers mu turere ari akazi mu by'ukuri kabaremereye. Ngira ngo nsoza twagira ngo dushimire leta muri rusange ndetse n'inzego dukorana ku kibazo cyari kidukomereye mu mishinga y'ibikorwa remezo ikibazo cya counterpart funding cyane cyane ku misoro ndetse n'amafaranga ya expropriation. Ku misoro ngira ngo mugenzi wanjye wo muri Minecofin yabigarutseho haje ikitwa tax credit checks twatangiye no kuzisinya abanye kwa badepite ngo ku mishinga ya regenzi ko arizo maze gusinya zigira ngira ngo nk'inshuro nk'eshatu wasangaga ibikoresho bya ba rwiyemezamirimo biza byagira muri gastom muri gasuta ubwabyo bigatinda kugira ngo tubikiriyaringe uwishyuriye amafaranga y'imisoro yamara kuba menshi akakubwira ko atari bukomeze gukora ka kazi kubera ko akeneye ko tumwishyura ya misoro. Ariko ubu iki cyemezo cya guverinoma cyashyizeho uburyo izi mpapuro sinzi uko twazita mu Kinyarwanda tax credit checks turazitanga bigatuma rwiyemezamirimo aca kuri gasuta matiriwe yishyura ya misoro kuko aba yisonewe bitewe n'amasezerano twagiranye. Ibyo bigakoraho bwa bukererwe bw'ibicuruza byatindaga muri gasuta ariko bikanihutisha imishinga. Numva ari icyemezo twashima ku ruhande rwa leta cyafashwe kidufasha kwihutisha imishinga y'ibikorwa remezo. Ikindi ni gahunda ya expropriation mu by'ukuri twagorwaga nabyo ubwo twabaga twagize wenda ubushobozi bukeya ariko mu mishinga dufite World Bank yagiye igarukwaho yatanzweho ingero ari World Bank ari FDB abaterankunga barimo kutwemerera ko amafaranga twatse nka leta anajyamo cost ya expropriation. Ibyo bigakoraho cyagiye cyamaraga nziko nko kuri ngomaragiro twamaze hafi amezi atanu arenga kubera ko hari habuze amafaranga expropriation ngira ngo n'umushinga uterwa inkunga n'abayapani ariko muri kibuga bugashinga gasoro na baduhaye ngira ngo miliyari eshatu za expropriation section zigomba gukorwa ziraboneka ni nayo mpamvu dusikizere ko mu kwa gatandatu uwo muhanda uzaba warangiye n'ahandi KLP bavuze ni imihanda izabigana mu Bugesera ku kibuga cy'indege aho naho amafaranga expropriation mu kuganira nabo yagiyemo rokoro n'indi mishinga twumva ko ibi byose bizagenda bidufasha gukemura ikibazo cyo kwihutisha imishinga going forward cyane cyane aha twaremererwaga na counterpart funding. Tukaba twashimira Minisiteri y'Igenamigambi n'Imari ndetse na leta muri rusange kuba baraboneye iki kibazo umuti tubona ari umuti urambye. Numva nasoreza aha bashimira nyakubahwa Perezida wa Komisiyo banyakubahwa abadepite mugenzuzi w'imari ya leta twumva nka Minisiteri ibi byose biba byakozwe ari ukugenzura uko dukoresha imari ya leta ari n'inama mutugira bidufasha kurushaho kunoza ibyo dukora mu kugeza ku Banyarwanda ibikorwa remezo twumva rero inama mwaduhaye tubaha icyizere ko tuzazikurikiza kandi tuzazishyira mu bikorwa vuba. Murakoze, mugire umunsi mwiza.